umushyitsi hano muri iki gihugu ariko ntabwo ari ndi umushyitsi cyane nshimye rero Yesu uduhaye umugisha wo kubana namwe hano nshimye uriya muryango wagize uruhare kugira ngo ngere hano bageje uru hanyuma mukabareba abatumye ngera hano umwana wanjye ubahe umugisha murakoze cyane nshimiye abashumba abakozi b'imana bemeye ko tubana ubundi ahantu mbarizwa mu rwanda ni mu itorero rya nyarugenge akorera mu kanisa nyarugenge nkatura mu karere ka kicukiro atabera kicukiro ndubatse mfite umudamu n'abana batatu usajya gufumbari no gutera n'abana batatu ndi umukozi w'imana wereza wa mukama uyu munsi tugiye kuganira ijambo ry'imana rifite intego ivuga ngo gutura ku musozi imana igushakaho turarikura mu itangiriro igice cyaho cya 22 umurongo waho turasoma duhereye ku wa gatandatu cyangwa ku wa cyenda haranditswe ngo bagera ahantu imana yamubwiye aburahamu yubaka igicaniro yarekaho za nkwi aboha isaka umuhungu we amurambika kuri icyo gicaniro hejuru y'inkwi aburahamu arambura ukuboko yenda umushyo wasogote umuhungu we marayika uwiteka amuhamagara ari mu ijuru ati aburahamu aburahamu aritaba ati karame aramubwira ati ntukoze ukuboko kuri uwo muhungu ntugire icyo umutwara kuko ubumenye yuko ubaha imana kuko utanyimye umwana wawe w'ikinege aburahamu yubura amaso arareba abona inyuma ye imfizi amahembe yayo afashwe mu gihuru aburahamu aragenda yenda ya ntama ayitambaho igitambo cyoswa mu cyimbo cy'umuhungu we aburahamu yita aho hantu yehova yire nk'uko bavugana bugingo n'ubu bati ku musozi w'uwiteka kizabonwa maze marayika w'uwiteka arongera ahamagara aburahamu ari mu ijuru aramubwira ati ndirahiye ni ko uwiteka avuga ubwo ugenje utyo ntunyime umwana w'ikinege yuko no kuguha umugisha nzaguha umugisha no kugwiza nzagwiza urubyaro rwawe ruhwane n'inyenyeri zo mu ijuru kandi ruhwane n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja kandi ruzahindura amarembo y'ababisha barwo kandi mu rubyaro rwawe no mu mahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha kuko wanyumviye nsomye amagambo menshi ariko kuri uriya murongo utangira wa cyenda wavuze ngo bagera ahantu imana yamubwiye turongera dusome mu baheburayo igice cyaho ni icya gatandatu umurongo waho wa mbere abaheburayo igice cya gatandatu umurongo waho wa mbere hanyuma dusome imirongo mikeya tuganire ndatekereza ko mwamaze kuhagera abaheburayo gatandatu rimwe nicyo gituma dukwiriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya kirisito tukigira imbere ngo tugere aho dutunganirizwa rwose twe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri ari rwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera imana kugera ahantu imana igushaka ukahatura kugera ku musozi imana igushakaho ukahatura muri iyi si abantu bose buriya bari ku misozi itandukanye mu buryo bw'umwuka hari imisozi abantu baba bariho buriya batubwiye uwitwa kayini buriya kayini yari ari kuri uriya musozi yiciyeho murumuna we
umusozi uriwe yatira muganda uriya ni umusozi uri rwari umusozi n'uyu munsi abantu babicanye bafite umusozi bibereyeho reka kati abatemo babera n'insozi zabo Aburahamu nawe ari ahantu yageze asenga Imana Iburahimu wari we yatuka n'asaba Katonda Bibiliya iravuga ngo ni ku musozi aho bavuze ngo ni kuri Jehova Jira niho yitiye umwana niho yitiye Imana izina Bibiliya igamba ni kuri uru musozi bayita Jehova Jira ngo yatumira Katonda erinye Aburahamu ageze aho ngaho yahise ahimba Imana izina Iburahimu yatuka yatuma Katonda erinye kuko ni umusozi uwite yakoreye ibitangaza rero ari igihe dutura ku misozi itandukanye hari umusozi rero Imana idushakaho dusomye Bibiliya Yesu Kristo yigeze azamukana n'abigishwa be yagiye azamukana nabo ku misozi myinshi ariko iyo usomye muri Matayo igice cya 17 bazamutse ku musozi wa Elayon bazamutse ari abigishwa batatu bari kumwe na Yesu umwami wacu barazamuka cyane ngo ni umusozi muremure cyane barazamuka cyane ku musozi muremure bazamukana na Yesu Yesu yari afite intumwa 10 yazamukanye na zingahe ubwo hasi hasigaye zingahe 9 sinzi impamvu zitazamutse bari bafite utuntu wenda sinzi ibintu byabasigaje ariko Yesu azamukana n'abashaka muvuge amen muvuge amen abashaka kugenda na Yesu muvuge amen Yesu agendana n'ababishaka Yesu ntashobora kuza ngo ajya gutera mugere nk'aho atwaye moto uragenda yabikora abishatse ariko si kenshi agutera arabona ngo ashobora kuvuga urashaka ko tugenda cyangwa ntabwo kuko kubera ko ari umutunzi ari nyakubahwa ntabwo ajya agorana cyane akavuga amagambo menshi ijambo rimwe gusa tubamurikiye sinzi ukuntu rero yazamukanye na bano arababwira ngo nibazamuke abahungu barabyemera ubukane bakiriza ngo bajya ku musozi bawuraraho ntibasurayo babonye Yesu ku rwego batigeze bamubonaho nje kubabwira ko Yesu afite indi shusho ataratwereka Yesu afite ubundi bwiza tutaramubonaho haleluya haleluya Yesu afite ubwiza kubera ko ni mwiza ni mwiza ni mwiza ni mwiza aba bamwijuru iteka ryose niba ari igihe bamuhaga ngo bahora babona yabaye mushya Yohana umubyeyi yarabonye ngo abona ngo mu ijuru ngo niwe zuba riharasira ngo niwe tabaza ryaho niwe ubamurikira ku manywa na nijoro kandi ngo bahora bavuga ngo urera haleluya iyo bubaraye bavuga ngo irera niyo wongeye kwireba mu maso babona yabaye nziza bakongera bakubarara bakavuga ngo urera bakubura amaso bakabona yabaye nziza Yesu ni mwiza haleluya Yesu ni mwiza ku wa mbere ku wa kabiri ubona yarushijeho ku wa gatatu ukabona yarushijeho ku wa kane akarushaho kwa gatanu akarushaho ku cyumweru akarushaho barazamuka ku musozi Yesu aravuga ati ngiye kubereka agashya bagira ibihe byiza Mana yanjye we bagiye kubona Yesu ngo araka nk'izuba ntibagendaga Yesu umusana wenyine uvuge ngo amen ngo babona arabagiranye cyane ngo babona imyenda yiyereranye nk'urumuro ngo bagiye kubona babona Yesu abaye mwiza kurushaho uvuge ngo amen uvuge ngo amen rezo zabo zirafunguka petero atangira kwereka yakobo arerekwa Yohana rero bongeye kubona ngo babona imana data yaje ngo babona imana data irahageze cyari igitaramo cyo guhimbaza data ngo babona
kuganira hageze uvugamba amen barakore haleluya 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 ndabikuriza gutura ku musozi w'ubwiza ku musozi wo kubona imana data ku musozi wo kubona yesu wundi mushya Ngenda kora hatya
akamwira icupa rimwe Tumbe ndabandi batumba. Tumbe ndabandi batumba. Uvuga ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Icyagatatu. Icyo kusatu.
bakora ibyo abandi badakora cyo Petero kiri mu mwuka nubaka njya gusiba reka nubake njyenyine bavuge ngo amen basaba Imana ibahe umugisha ku buryo muzajya babikora mwenyine mwiza ibyo mu muryango wanyu ni gutera inkunga ujye ubyiyubakira wenyine cyiciro cya kabiri nagenda kuyobora abantu bari aho kirimo bayoboye witwa Yuda Yuda ari umuntu mwaza Yesu niwe munyamugi cyane Yuda yari musirimo Yuda ni umwana wo mu town Yuda ari umwana wo mu town Yuda mu yaguye ku isaha cyobora bayafira ku senta no ngo bahita uwo mugabo araza umusajya nacyo mu cyiciro cya gatatu uwo mu kitunda cyo gusa n'umwana we ari batereye bakoze Imana nakandi bawereza bamukaba abadayimoni mu batwike abadayimoni zina muzoki cyayuda kiti toka yuda nagati toka ndagushiririje
Yeah,
Amen.
ndabizi murimo murareba ku masaha.